Sibohirwe Jean de Dieu bakunze kwita producer Jado abankorera mu nzu itunganya muziki bita New Style Record. New Style Record ni studio itunganya amajwi ndetse n'amashusho ikorera mu mujyi wa Kibungo mu karere ka Ngoma. New Style Record ni studio ifasha yabo muhanzi ku gitike cyangwa se amakorari muri rusange, kuko tubafasha mu buryo bugiye butandukanye kandi bwiza, bwizewe kandi buramba. Akarusho kacu dufasha abahanzi mu kwandika indirimbo, kuzishakira melodi, tukanatoza n'amakorari. Twigisha gucuranga ibikoresho by'umuziki ku babyifuza, tukanafasha abashaka gutegura ibitaramo, kuko dufite ibyuma by'umuziki bihagije bishobora gukoreshwa muri konsere. New Style Record ikaba ari igisubizo ku Banyarwanda bose, by'umwihariko ab'Iburasirazuba, kuko ari mwe twahereye. Uramutse ukeneye gukorana natwe, watubona kuri 0788 230 93.